burya Imana iyo umaze kwikorera icyo ishaka ikubaza icyo nawe ugize ute. Iyo umaze gukora icyo Imana ishaka igusaba nawe ikubaza icyo ugize ute. Barangiza reka mbabwire ikintu kirinda umuntu nicyakorana n'iki. Impamvu Imana ikibuka Abrahamu na Isaka na ikibuka bene Yakobo na Abrahamu ni ukubera ibyo bayikoreye. Imana ntirya amaturo, Imana ntirya ibitambo, ariko Imana ikunda ibiki. Imana ihera ko ngo haba umunezero ngo abatambyi baraguruka basabira abayisraheli umugisha. Imana ijwi ryabo rirumvwa aha rero. Imana yarongeye irajikonfaminga igihe Hezekiya yabivugaga. None aha ngaha iramubaza ati nsaba icyo ushaka arakira. Va kuri ngo urakize. Urakize se ufite abagore bangahe? Ariko genda Salomo urakize we abagore bangahe? Erega abagabo burya dukunda abagore nuko Yesu yabitubujije. Ugira aho ngaho Yesu nawe yaraturi mise sinzi icyo tuzakora. Atubwira tumwe asaze umwe aniwe arebe birari umwe akuka amenya umwe ariko Yesu nawe waratuzonsa. Haleluya. Yesu yagize ibintu byiza ariko ibyo bintu hari ahantu yadukoze abagabo. Haleluya, haleluya. Nawe ndimo nsenga mu kanya nanagusengeye. Niba nkomeza ariko ubundi nagusengeye kandi simbeshye. Burya ntabwo njya mbeshya gusenga nabeshya nako n'ibindi sinjya mbeshya. Haleluya. Urabizi apostle amagambo avuga ujya kubona ukabona yantesheje ni vo sinzi iyo mbira. Urumva hari amavuta yavugiyemo ndumva ni ugusa ubuntu bw'Imana nanjye kugira ngo nyajyemo, sibyo ra? Turafashijwe tumvisha ubuhanuzi ubundi iteka buri muntu wese abatekereza ngo imyaka iragiye buriya yahanuye. Buri muntu wese abantu batinya imyaka kandi mama utazanayihagarika. Imyaka iyo ugize ngo ni 2022 uriyongera wowe nk'uko nayo igira iteye yiyongera. Noneho rero ugatangira ugatekereza uti none biracitse mfite imyaka 45 ubwo naba gifite mike. Ubu sindabona ibitangaza ubu ryari ntabwo Imana ibara imyaka ibara ubushobozi bwayo. Murumva Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo niyo Mana yacu ntabwo twahinduye. Noneho iyo Mana niyo yabyarishe Sara mfite imyaka 90 na Abrahamu afite imyaka 100 nuko ntabwo yigeze ihindura. Wenda muri iki gisimbizi ariko na Sara yari yaracuze. Dore abantu barabara imyaka urabizi turashaje yewe baba we nameze imvi nakoze iki urayibara ushima n'Imana ko wanazimeze ariko hari abatameze imvi. Haleluya. Nta batameze imvuzi ndabashuje mu izina rya Yesu. Happy New Year nanjye. Umwaka mushya murimo murakura ntimugabanuka. Murakuka amenyo ntimuyamera ako nako nkabacishirijeho. Ibyo ushaka gerageza muri uyu mwaka ubibone kuko nitaha ntabwo tubizi amenyo yaba yarashizemo. Nanjye ndimo ndahangana n'uyu mwaka uyu 2022 hari ibyo mbonye ikoze n'ibindi irabikora. Imana iraza reka mbabwire aya masengesho yagemo wanze ugize ute. Ubundi wa mugani ibyo mbe wabiretse igihe wariri umuntu ava kuwa mbere akarya akarangiza umwaka ubwo abantu umuntu aturushya mu ndwara za diyabete muzira kurya ibinure bikuzura inya ngo gabanya uragabanya ikimbe wabiretse ubiretse wabiki popo kwa kugashira ubwako ngo watangira ukajya ugenda ususa eso ziziki reka ngiye gukora siporo wakose siporo yo gusenga. Ubwo ibinure byaza ugaretse ibinure bizanywa se niki urahagarara bikaza? Oya ibinure biripfa kuza gusa ntabwo ibinure biza bizanywa n'ibiryo kuwa mbere kuwa kabiri mu gitondo umugati. Urabizi abanyarwanda bazi kurya turarya we Yesu ashimwe haba n'ibiryo haba n'iki byo kurya
ukarya mu gitondo mu gigati ukarishiraho burubandu ukarya ngo niba ari bisi niba ari pisi ukarya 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 pisi ukarya ibintu ukarya kumanywa ukarya ibiki ukarya amashaza ugafata ibiki ugafata isa ugasanga amasora aviri yango yose urayari wariye bikeye urarwana niki watangira ugahumeka ese niki umutima urenda guhagara uhagarikwa nibiri ubwo wareka kuryuka rwa umutima Jerorcha ndashima apostle rabayanzanye inshuti yacu buri ngo abanyarwanda bacu umugani ngo inshuti kurambye ikurutira umuvandimwe inshuti ikurambye ikurutira iki abavandimwe urabizi harubwura rira mana singira abavandimwe mu mpfa masambo apostle ntacyo dupfa umwamupfa iki Imiringo ati ndamurega ndamutsinda nabanga bari mwahanurira saba Kristo kuba Kristo ni bene wa ni bandi abakwambuye abakunyaganyije inzu ya soko kuri wawe ariko haleluya muri Kristo Yesu habishuti tutaburana tutagira dute ariko Yesu uri mwiza haleluya ndashima imana rero imana imbere nziza nange kandi ugishima imana umwaka uratangiye umwaka ugashira utagunza umuntu ugenda mu modoka abana be bagenda mu modoka abandi bagenda mu ndege unabonye wa mukobwa wacu batanga guhamyura mwene wacu haleluya abana baravuga icyongereza n'abana bo mu Burayi bahehe muri Amerika bambara na deshire wo utazambara kazi yako aravuga bikamuna na cya kinyarwanda cyayo akagenda mu ndege akagaruka akagira ate ukamara ukwezi ukamara umwaka utagonza umuntu imodoka zica mu ugacha mu muhanda ntugonga umumotari ntugonga umunyonzi ntugonga ugenza ntugonga imbwa ngo ikubite urenga umuhanda barangiza ntunze no gushima imana ubwo koko mwumva tudafite ikibazo abantu muri abantu bavuka umugani ngo butumenye ibyijyanye ntitumenye ibyigaruye reka mbabwire uyu mwaka 2021 utwaye abantu utwaye abakomeye utwaye abize utwaye abafite agaciro utwaye ba president wo uraho ngaho na gitifu ntago kuzi kubera ko utishyura n'umutekano uriho ntiwishyura isuku ntiwishyura umutekano ntiwishyura uwo mudugudu ntacyo ukora umwaka ugashira ugataha ntunavuga uti Imana nje kugushima nje kugira gute ninde washimye Imana mbese muri uyu mwaka ushize uyu nguyu utangira uyu ushize uti ndashima Imana ko ntapfuye nguri ya mwene wacu mutabazi mwene wacu muri umuntu wanjye na nzamwita na madamu twarwaye corona yitwa Delta iyihe yica benshi yica magufuri yica abantu yica buyoya mutabazi w'agahombe kwabaho ariko mwabanye mu koma mushi mugashima imana derita yari nyishe na mutabazi iramufata ifata magufuri iramwica perezida yica buyoya fomo president yica abantu bakomeye yica abandi bakomeye yica abacuruzi irabapfuka mutabazi abaho nanjye nawe warayandwira kwihora yaragupfutse gupfuka kwawe impfuka kwanjye madamu yavaga kwiyuhagira mu mutwe ni napfuye ayi yirwaga ntongeje ngo rijye wayimuzani ijye se nayizaniwe nande ariko mbabwire ibintu birakomeye Yesu ashimwe cyane ni nigize ntongeje ntubye mu mutwe agasubira yirwaga arahagwa yimena amazi mutwe akuma kagaruka agasubira ntiyamwica ntiyagira ite njye sinigeze ndemba ndimo mpfuka amasenga Imana iramwita isagira mutabaza adapfa Imana yanjye wenu ndakwingize mutabaza ntawatancika bene wacu barashize hasigaye mbonera mugaruye niramuhamagara
ariko nkubwire delete yari turimbuye yesa shimwe uyu mwaka ko twagashimye imana kuruta abandi none tubaho ngaho gusa ko delete yari tuhitanye ko delete nayirwanye na madamu tugatongana kandi ubwo kandi turarwaye niwe wayinzaniye gera sinsoga igipangu nge nayizaniye nwandi tugira imana tubona turakize abandi bagira bate ubwo sinashima imana ubwo nitwashima imana reka mbabwire mutarakoma mu mashyi mbeye reka mbabaze ninde watanze igitambo muri uyu mwaka girurya umwe aratekereza ati ndibutse nawe se mwe mwasigaye mukora icyaba reka ndebe hariya ni bande batanze erega jyewe ndi mwene wanyu ndi iki wanu ndi umunyiginya namwe harimo abanyiginya girurya icyakame ndi umunyarwanda orijinali utavangiyemo na gaci namwe muri bo cyagatatu mvuka ibutare girurya icyo mbabwira imana mvuga niyo mvuga byose ndiwe mama yaka kwabena reka mbabwire reka mbabwire aya magambo mbabwire mbakunda kurenza aba numva ntabwiriza abandi bantu ntabwirije bene wacu ibi ndabibabwira imana irabizi imana iziko nkunda bene wacu njye nyine mu mahanga nasengiraga urwanda sinigeze ngira na bibira y'ikiganda nagiraga iyiki sinategaga n'amakuru y'abaganda tegaga abanyarwanda hari umugabo wambaje witwa Gasaro ngo wari warakutse amenyo w'umunyarwanda ngo ukomoka ikingogo niba ari ikingogo niba ari hehe yari yarashatse umugore w'umugesho kazi arambaye kuryo tatega radio ntega Rwanda ni iwacu namusizeyo yari yaracitse ukuguru yaracitse iki bari baramunashe niba yari bagaba mucu ariko akubwire abanyarwanda tuzi kwi aba igira iri haleluya kanze mbabwire muzashyira he umva sinzapfa umuntu utishwe na delita nzitswa na mukoroni niba ari mukoroni iri ngipfa kuza gusika twihorera nta kizadutwa ni hari nindi yandutse ngo niba ari ikiki sinzi uko yitwa ariko ndagushima ibyo nibibe ku bandi twebwe turiho haleluya ibyo nibyabandi twebwe nakazi kandi icyo nkubwira reka mbabwire bene wacu amagambo mbabwira sinteke ni kasi ndi umujura sindi umutekinike sinkishonje sinkigizene ndakubwira ukuri nkabangishonje ndakubwira ukuri mfite none abana baraje bene wacu baraje baranyibutse bagize bati urugo ruruzuye rugize rute mu byumba ugira ngo ni muri doro niba ari doro bane batanu abuzukura abana bato barebare bene wacu barabyebwe besige haleluya kuri noheli natumije ihene zingahe ye baraje baramenye ihene zingahe barazirya zishiriraho nzana witwa mucoma rero tsabe igipangu cyose kinuke mucoma niba ari mucoma barazirya zirashirwa urya ihene zingahe sinzi imitwe iyo bayijyanye n'impu naho ibindi byose barabimaze n'ibintu nibyo ntabonye haleluya gira utyo barabirya barabimara urumva sigaye ntumize iki ndazifite mu mutara nawe numbwira uzambwire ngo uheho ndakubwira umfite ihene n'ubu bamamagaye ngo zongeye kugira yesu ashimwe ngaze icyo mbabwira rero sinshonje sinkigirane simba tekinika simbabwira ngo cisha simbabwira iravuze ngo noneho mbabwira iki ukuri iyo mutabaza adatamba igitabo umwaka utaha tuba twaramujyanye ruso abandi se bagiye wakwereka se wapfuye witwaga ntampaka wari ufite rore iki muri 80 muri 87 nindi wari ufite rore se muri wa busara mugabo mwiza wambaraga makabunda suti va kuri mutaba mwiza gusa arapfagira te mutabaza atambe igitambo cy'iki iyo atagitanga ngo urure inganze mbasomere ijambo murangira mute naje no kuba cyumweru nzaba mpari no ku cyumweru nzaba ngize ni wowe untumira mukomere se mashini niba mukihunda urabo shanta
niba kivuga icyongereza ngira ngo yarakibagiye. Reka dusome ijambo ry'Imana. Komeresi mu mashyi mu izina rye. Ndababwira, reka mbabwire, mbaha umuti ariko uwo muti yo munyoye ubagirira akamaro. Ndabeshya, korora kwinira biha. Hari umwe korora cyangwa hari umuterwa urushinge abishaka. None si impamvu twikingiza ni cyangwa ugashingiriza bakatikura ku kuboko. Bo bishaka se, ariko bikurinda umukuroni. Bikurinda derita. Sibyo, mbabwira ukuri, si pasitwa wambwiye ngo mvuge ibi. Atuye muri Vision City, we utuye ku cyaro batakuzi. Urabizi, uravuga iyo tuvuze ibi ngibi, yamubwiye ngo kuri, ashaka wiye, atuye he? Nanjye ngihene kuki? Zingahe? Waraziriye wowe? Ntiwaguze kirimwe ku cyaro? Nze mbabwire Yesu ashimwe Imana igiye kubangamiza kuko yanyijije inzara yanyijije iki ubu nagendaga n'ububura bizi inzara ikubuza no kuvuga neza ukagenda ariko Imana ndagushima wanyije inzara ya Kigali ngaho soma ejo bundi muratangira sa iminsi 21 harya ku itariki 10 utangira usenga iminsi 21 ibyo kurya n'akazi kawe kurya bitera igifu iyo ruye ngo na cyane bitera iki bigatera diabete bigatera ibintu bikagutera umutima ubu narwara umutima yewe nkurwazwa n'iki nkurwaza n'iki ibinure bivuye n'urema n'iki kidantugira n'iki ubusaza ariko si iki binure ndakubwira ukuri njya hehe ibyari ninjye nabo bana ntuza doro niba ari doro igihe tugezemo n'igihe cyo gukorera Imana niba ushaka Imana kwikugirira neza ikakurinda ntabwo Imana ipfa kurinda abantu gusa nta nubwo ikunda kuvugana nabo utagize icyo ukora mbibabwira iteka mukagira ngo ndimo ndabiba arabwo abwira ngo muyazane nuko rero nanjye ngize Imana apostle wakoze wayobowe n'umwuka nanjye ku cyumweru nzatamba igitambo nari nabuzeho ngitamba nari nabuzeho nkigira nte nari nabuzeho nkigira nte igitambo natanza kuba bwa bundi nanjye nari ndahanga ndimo mbigisha nicyo cyatumye nticwa na delita n'umugore wanjye Mama gira matawe yarapfuye we Yesu ashimwe Ngaho soma gatatu Aho ushaka ariko kigita Aho twaje muri wirira haleluya Wirira haleluya Soma ushaka Aho ushaka kuvuga ibyo ushaka Murumva ndabakunda muri bene wacu muri iki aho gusa batu batavuze ibitabo mwakamari kunda gaceceka ukora iki muri iki gihe muri iyi minsi ntuza ihora yihinduranya yihinduranya reka mbabaye mu mwaka ushize igihe nari ndahanga ku itariki ya mbere ninde muntu wapfuye muri iri torero ntimwarwa yese mumba reka mwikoma mu mashyi mutarakoma mashyi nk'ababumba amavuta ndababaza ninde muntu wapfuye cyane cyane warupfuye nige na mutaba twarapfuye twabujijwe se n'iki gupfa nibuka ibitambo byawe nibuka amaturo yawe n'uyu muda waratuye watanze igitambo wowe urabizi wigeze kumbwira uti ndashaka igitambo bwa bundi byarakoze si kwambwiye mukobwa komera Yesu mu mashyi wageze twigeze guhura ahantu arambwira ati igitambo cyarankoreye ngiye gutanga iki naje rero niyo niwe yarabihoreye igihe naje nagize nte soma aho ushaka nakubwiye abami ba mbere igice cya gatatu murongo wa kane nkunda Yesu gusigira utyo wamugana ati kuba muri Yesu bisaba itariko ubundi simbizi impamvu tutamukorera abafaranga ku itariki ya mbere ya kabiri umwaka uratangiye ku itariki ya kuwa gatandatu niho watangiye tugeze mu matariki angahe umwaka ugiye gushira umwaka uratangiye mu mezi 12 mu mezi angahe mbabwire uyu mwaka si umwaka wo kugira gute kwihuta si n'ukugira gute ari gukanguka wo kwambuka gukanguka gukanguka kugira gute gukanguka
awakening harya niko ye urakangukana iki iyo mbibabwiye urasanga umwavuga ngo ariko ibyo ngibyo bamugaba ahora avuga reka mvuga iki gusengura bizi ntunabizi usenga ugejeje isuka hano ijo ntugize uteye uratangira bate dusenge dusenga urayura warangiza reka mbabwire ikintu kirinda umuntu nicyakora na niki impamvu imana ikibuka Abraham na Isaka na ikibuka bene Yakobo na Abraham nukubera ibyo bayikoreye imana ntirya amaturo imana ntirya ibitabo ariko imana ikunda ibiki ntago yigeze irya umwana wa Abraham yaramuriye Isaka ariko yashakaga kunyeganyeza umutima we ngurebe ibyikunda ibyakunda ko yabimuha natwe rero nugire ngo ibintu nibitanga iki si kindi imana ibishaka kugira ngo irebe gukora kwa ubundi imana iyo yakubwiye ngo nutanga nawe uzahabwa si kwebwe biri tubwira urugero rwiza rucugushije rusesekaye rutsindagiye iyo ntugire ngo igeraho wagere ahubwira cugusa igatsindagira igasesekaza iko ni kwivuga iravuga iti nimusenga musabe muzahabwa usabye agira ate iyo uvuze iti gutamba ibitambo umwaka uratangiye ntutambe igitambo umwaka ntuzi kuzaza ntawe uzi mu kwezi kwa kane hari ubizi hari uzi mu kwezi kwa gatatu uko bizayimeze hari uwari uzi yuko tuzarwara korona muri icyo gihe twabayeho ngaho hari ikindi cyaduka isi ihora ihinduka ariko hari ikintu imana itajya yibagirwa ni ibitambo aposo nzabivuga n'ubuharaho jomo nigisha umugore amaze imyaka itandatu aburana agira ati yaraburanye urubanza rwaranze araburana agatsinda kongera agatsindwa akaburana karira akaboroga bikanga batizana ibingibi batisubira ha subira hasi umugore yenda gusa atanga igitambo kuwa mbere agaruka boroga ese niki ati ceceka ati ndatsinze we imyaka ingahe ntiyirizaga yajyaga kanyarira wazi kusengera kanyarira arabizi cyane asenga ikinya asenga mu kigande arangiza agahindura kinyarwanda asenga indimi zingahe nurwo mu ijuru rwa kangahe wowe usenga ikinyarwanda uranze imana uri wasenga igiki ariko byari byaragize bite namara mba umutima ugakina ngaho somada sinahababwiye bukeye umwami agigibeyoni gutamba nababwiye ibice bitatu umurongo wa kane bukeye umwami agigibeyoni gutambirayo kuko ariho akanunga karusha utundi cyubahiro kabaga kagiraga gati kabaga akanunga karusha gahiki icyubahiro itununga ni twinshi yesa shimwe bibiri iratubwira ngo wirinde gutamba ibyo bitambo byawe kubwoye cyangwa aho ubonye wose najye niyo mpamvu nja kukiboneza sinzabitamba nta handi senja haraho ntajya ariko araho nabonye bikorera burya harugoye arugo yes ashim araho bigira bite ubundi nyanja yari imwe ariko nyanja yari imwe barobye bati twakesheje ijoro byanze hanyuma yesu arabwira ati ahangaha hatati ngaho noneho nimujugunye murore bajugunye bagira bate si ntihari hamwe se utununga ni twinshi rero utununga ni tungana iki abashubirijwe ahangaha ariko bangana iki gira utyo nanjye nuko aho ngaho niho ngomba gutambira igiki niba ufite wenda usengera ahandi garura hano ushyiraha ndabikubwiye si jye wayaha ni mwayaha haleluya nganze mbabwire utununga turusha iki cyubahiro nyine haleluya niho kabaga he ngaho soma pasta iwacu nuko Salomo atambirayo ibitambo byotswa igihumbi umva ariko komeza Salomo akiri igibeyoni Uwiteka amubonekera mu nzozi nijoro Imana iramubaza iti nsaba icyo ushaka nkiguhe hanyuma reka nongere nkubaze arashya utarakoma mama mashyaka burya hari ubwo numva narakaye Yesu ashimwe cyane aramubaza amaze uraho are haleluya ariko ndashima Imana ari kuko haleluya twakinanye umupira Yesu ashimwe buriya n'umwite muto nubwo abantu batangana ariko twakinanye iki yigeze kumufunga ashaka kunkubita turimo dutera umupira soma
yakubise umupira ndamugira nti nka kwa nuko tutagiraga bari free baba barampaye rouge some Salomo aravuga ati wagiriye data Dawidi neza aramubwira ajya gutamba ibitambo bingahe igihumbi sinabwiwe na poso ngo ngwino vuga amagambo ndakubwira ukuri yewe ndakubwira umugore ejo bundi yaje avuza induru nta cyumwe rukirashira urubanza rwaramunaniye yarasenze yaragiye kanyari yaragiye ngo muri cyarabonwe yaragiye handa amazi abagwira yaragiye handi muyobera mu buvumo biranga bigira bite nigishije igitambo agita yatanze sangaye make kubeko niyo yarafite arangije urubanza ruhera ko rurarangira azarira aboroga ati bisi ndabibona babwira mwebwe muziyishinza muzana yobera mu misozi aho ngaho mujya kwatake ibirere mudashoboye urabizi uragenda ukajya kanyaru kataka ikirere cya kanyaru utazi ntuzi umucwezi ukihaba ukibaho warangiza ukakwambara ukaza uvuga uti ravuze kandi ibyo uvuze ari ukuri kumba ari ubupfumu bwamumanukiye ndakababwiye umugabo arangije amaze gutamba ibitamba imana turabitambe ugize ute mbaza icyo ushaka nsaba icyo ushaka nsaba icyo ugize ute burya imana iyo umaze kwikorera icyo ishaka ikubaza icyo nawe ugize ute iyo umaze gukora icyo imana ishaka igusaba nawe ikubaza icyo ugize ute amasengesho atariho ibitambo bwa barababeshya urasenga ukavamo uko wagiye uri mukankurango va muri mukankurango cyane nyazagiye ndabibabeshya ngo turashubijwe musubizwe muko reka mbabwire kwiyiriza kw'abanyarwanda ubusa abanyarwanda muzi kwiyiriza ubusa gusa nutiriza nutasenga nutarokotse arabireka agira ati niyo mpamvu barwanaga ibifungo n'inzoka kumbe ntibagira bate yagiye mu gitondo agatsima ninjoro yirogo kandi ubwo yavuye hagiye ibwana cyambwe nibagura ariko nkubwire bari abantu bararushye naho twe none hari umusaza mukuru wigeze ubona indime zirya unasize indi ipfa kuza yazanywe no gupfa kuza gusa ni ibiryo ngirane yanariye ndarya ubwoba bakakwira icyo nshaka kukubwira ibyo ntibikanga iki Imana amaze kwinezeza atanze amapfizi igihumbi iramubaza iti nsaba icyo ugize ute komeza ku cyumweru nzazana igitambo ndarahiga ukuri kandi va kuri cya kindi 2020 natanze icyo gihe byinshi ngiye kubona mbona uyu mwaka ushize ntazi ko amafaranga ajya abura kuri mobayiro niyo aleluya sinyabura sinkiyabura abana ngo ejo bundi bazajya kwiga niyo bose bakwiga n'abarihira ndafite noneho mese umuntu utumize no kuzigurisha ngo ndihire abana ndazirya ubwo urumva ntarakizera ubundi gukira ariko bisabite ugira ngo gukira bizana amabinga gukira ni ukumunakira ahubwo rwose ibyo ngibyo bikinkarira ngo none ngo abana mana yanjye mana abana ibyo byararangiye ni ukurya nyuma nka parasinga kurya hanyuma nkakora siporo nkasohoka muri kepisi narababwiye ngo twitoze kugira gute uyu mwaka nimutambe ibitambo ku itariki ya mbere ejo bundi nako muri uyu mwaka muri uyu nguyu muri uku kwezi muri uku kuki mwitoze kugira gute ndabirahiriye ndi umutambyi w'igihugu ndi umukozi w'Imana nimudakira barokore muzamfate hari uwapfuye aha hari uwo twazize nyanga y'isano uko tuza gusezera ngo ngaho bamureba mu maso bazenguruka ntituriho mwabeshyizweho se ni iki uti n'ibitamba ngo ni Imana sicaye abandi bapfaga se ntibafite Imana baranayivuga kukurusha aho somo iramubaza mbwira noneho urashaka iki nguhe iki igitambo ku cyumweru uzatanga uzagifata ukivugireho amaki mani uyu mwaka uratangira no ku wa mbere nzatangira ejo amasengesho ndasaba iki niba ari umugabo umusobe umureba umuvuge nuko arura ndashaka umugabo urarumira ari ndashaka umugabo ureshya atyo ndashaka umugabo ufite iki niba ushaka umugore nawe utirashaka umudamu umeze utyo
w'igikara tai française cyangwa muni ubivuge ndashaka imodoka rava 4 cyangwa arya cyakinini giki kindi imwe ndende ni yihe nange ndabirema we yababa ejo bonde ku cyumwe ndagushima mana apostle yayobowe n'umwuka yayobowe niki soma nanze kubitambira handa kasozi katari iki soma shangiye gusoza eh Salomo aravuga ati wagire data Dawidi neza nyinshi kuko yagendana gukuri no gukiranuka imbere yawe agutunganiye mu mutima we ihute 12 nuko nkugira yuko nsabye nkugira ikugize ute nsabye ariko reka mbabwire abantu bavuga Imana yamaye umugisha Imana reka nkubwire nta muntu wigeze kwisi wakoreye Imana mu gutamba ibitamba nka Salomo keretse witwa Hezekia kuko wibuke Hezekia mu gice cya 33 ni bari mu ngoma Hezekia ngo amaze gutamba ibitamba igihumbi ngo haba umunezero i Yerusalemu utigeze kubaho keretse ku ngoma ya y'umuhungu wa Dawudi Salomo inde Imana herako ngo haba umunezero ngo abatambyi baraguruka basabira abayisereru umugisha Imana ijwi ryabo rirumvwa aha rero Imana yarongeye iragikonfirminga igihe Hezekiya yabivugaga none ahanga iramubaza ati nsaba icyo ushaka ariko zikugira ngo Imana ikubwire ngo nsaba icyo ushaka iramuha yagize ite iramuha usomye ejo nahoze nsomye ibyanditswe mbega kurya ku manywa yicaga inka 10 inka zingahe 10 isumu byitwa amasumo ibyitwa impara yarafite n'impara zo mu gasozi nkoko ngo zibyibushye arakira va kuri ngo urakize zose ufite abagore bangahe ariko genda Salomo urakize we abagore bangahe erega abagabo burya dukunda abagore nuko Yesu yabitubujije ugira ngo aho Yesu nawe yaraturi imise sinzi icyo tuzakora atubwira tumwe asaze umwe aniwe arebirara umwe akukamenya umwe ariko Yesu nawe waraturi waratuzonsa haleluya Yesu yagize ibintu byiza ariko ibyo bintu arahantu yadukoze abagabo umukecuru umwe yubu umwe gumurere ubwe ayo tumugonga umwe yindize umwe arwarekerwe ariko Salomo haleluya ngira ngo ntabwo dutamba ibitambo Yesu yaba aratudohoreye amashya Yesu ariko kubwire Salomo yarakize Salomo yagize ati arakiri mu Imana imuha abagore yababawe mu abagore barebare mu abagufi mureba bereye bimira uwo yashakaga yararongo yagira gate naho twebwe turi Bela ko datamba nibitamba yese ashimwe. Ubarega arugo navuga ngati ngiye gutamba no ndongore bani. Yese arakutambikana. Yarabitubujije nuko ukomeza baba ndamu yere. Zigamaza amagira matese nturaje ati ndaje hari ku gasozi. Niba zagera yo ryari. Nicecekera mama Yesu yarakubaye. Haleluya. Gerorice ndibutse umujinyi uraje singabasoma ati Icyo riramba bazate mu nabe naga ati be nta nabwo umugongo ati zigendwaya ati ati ndwaye urutugu ese ati mu gatuzi asigaye yambabaze ati umugongo nawe urarya kugubwira ibya Yesu haleluya Salomo ntiyabaga muri ibyo Salomo ntiyagira gate rwara fatundi rwara fatundi urwara umugonga fatundi urwara umutwa fatundi urwara umutima fatundi urwara ariko sha mugire muri cyo akanze mbarekera umutahe Yesu ashimwe tuzabana na ku cyumweru muzanye ibiki muzanye ibiki Gumbwire Salomo we warakize wagize uti Izaba iki giye gusaba araho ngaho ngaho soma
soma pasite soma ndashoje abanyarwanda batahe batambara mu kurone n'abatabari batandura mu kurone nuko nkugire nkuko nsabye dore ngo haye umutima w'ubwenge ujijutse mu bakubanjirije cyangwa mu bazagukurikira nta buzahwana nawe kandi ngo haye nibyo utansabye ubutunzi n'icyubahiro bizatuma nta mwami numwe wo mu bandi bami uzahwana nawe iminsi yose yo kubaho kwa urumva ariko byaturutse ku cyare ariko ubwo murabyumva ngaho ikomeza umwana wakurira imodoka akagaruka atagonzwe akajya kwiga akagaruka akagenda ntabe gitambo habisengesho ibyo n'ibyarindi byo wayura warangiza mbabwire dukwiye kwirwanaho abazi mu biwanyi wirukanye ntugire ngo bagiye kure imbaraga z'umwijima ziwanyu zabicaga muri bato ntugire ngo zagiye he zijya hese ko zijya hari hafi zikakureka gusa ugatangira ukanebwa kazi kamubwira iti ndakwica none ngo titi urwaye kititi urwaye igitambo se sengesho se iki akirwa bamutera ishyiga muzerukana mu mavuriro ye bambwiye umuganga hariya bambwiye hepfo hariya bambwiye witwa mikori witwa rudoviko tambi biki tambire n'abana bawe soma soma 14 ndashuje kandi nugendera mu nzira zanjye ukitondera amateka n'amategeko yanjye nk'uko so Dawidi yagenderagamo nzakongerera kurama azagongera ku amen gira utyo urumva icyo gitambo gikoze izamwongera no kugira gute ubwenge ubuhanga kurindwa icyubahiro hari ibyo hari umuntu udashaka ibyo ngibyo icya gatatu kigeretse kuri ibyo gikomeye nzakongera kugira gute ariko uzi ikintu cyitwa kurama barakubeshya uko turaha watubwira ngo tugurishe ibyo dufite turame nibyo twabikora ariko kurama bitangwa n'iki ari uko wayigize uti zamura amaboko yawe ndashoje buriya ngejeje aho ngaho aleluya zamura amaboko reka mbabwira aya magambo mbabwira si tekinike simbabwira ngo zana hano nkurye nzi ko muri bene wacu turi abanyarwanda tuva indimwe turabacyaba mu cyaba turabanyiginya turaba tuturuka hamwe burya abanyarwanda dayimoni yaraduteranije ariko tuva iki icyo mbabwira imandwa ba data batambiye ba sogokuru batambiye nimureke dutambire imana tugire neza kuko igitambo kiruta ikindi kirakimira imana ya isirayeli twubashye tukamenya ba data batamenye ba sogokuru batamenye igiye guhindura iki ntabwo urayanga u rwanda ni rwiza u rwanda mu 2030 ruzaba ari paradiso makumyabiri na gatanu ejo bundi nawe ukiri ahangaha utarakuka n'iryinyo na rimwe zamura amaboko yawe haguruka mu kanya gato hagaragara muza yawe mu mwanya wawe mana y'isirayeli mvuga aya magambo abenshi arabasharirira ariko nabonye kugira neza kwawe nabonye uturinda nabonye abantu bapfa umwaka ushize twe turasigara atari ubwenge tutirinze tutashoboye kwirinda mwami nubwo twirinda yego twipfutse agapfukamunwa ariko nubwo twazanduraga dupfutse umunwa mana watugire neza amagambo navuze ku itariki ya mbere ukuntu batanze ibitambo ndabyibuka kandi mana ishobora byose twese tukabitamba waraturinze mana waraturinze ibyo turabigushimiye waraturinze mana nyirijuru n'isi nta mwana w'umuntu wakwirinda ntandi wakumira umunsi wowe wageze ariko mana waraturinze vuga uti mana yanjye numvise ijambo ryawe iri ni itariki icu izinga yaryo ni icyenda ni itariki ndwi uku ni ukwezi kwa mbere mana hindura umutima wanjye numve natamba ibitambo by'uyu mwaka kugira ngo umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukindinze undindiye abana undindiye umuryango undindiye ibyanjye undindiye ubuzima kandi unteze imbere uko buke uko bwije komera Yesu mashyi mu izina rya Yesu ongera umukomere mu mashyi mu izina rya Yesu ongera umukomere mu mashyi cyane ongera umukomere mu mashyi Yesu ongera umukomere mu mashyi cyane uvuga uti ndagushima mana uyu mwaka warandinze uyu mwaka wambeshejeho uyu mwaka ndongera kurema umva
uzafate igitambo cyawe kuri tari ejo bundi ku cyumweru ucyatureho amaki ucyandike n'ushaka kuzana gishyire mwibahasha ucyandike amagambo cyangwa uzacyohereze kunuza ngo hari aho babyohereza ariko uvuga uti Imana ndabikoze ariko ngira neza muri uyu mwaka hanyuma uzambaza ikindi gihe Imana ibahe umugisha